amakuru wenda arimo akeneye cyane. Gusa ndaza kumusobanuza neza, wenda mbabwire. Gusa kuko yambwiye ngo bakeneye nk'umuryango, urumva habonetse abahagarariye umuryango byaba byiza kurenzaho. Oh, nta kibazo rwose. Yakubwiye umunsi se, cyangwa twebwe tuzareba igihe tuzaba dufite umwanya twese duhari? Ego, ntabwo yambwiye umunsi, ahubwo yambwiye nyine nze mbabaze igihe mwabonera umwanya bitarenze iki cyumweru, mukahura mukaganira. Ntabwo nzi ibintu bashaka ko muganira. Okay, nta kibazo, uwo munsi tuzawushaka rwose, tuzaza. It's okay. Tukuzimanire rero. Oya, no, nta kibazo, meze neza. Mama wawe se ntarava mu butumwa bw'akazi? Nigeze kumva ngo ntabwo ari inaha. Mama wanjye. Si wadusubiye? Nabasuye. Biteze. Simbi yadusuye. Bébé se ko wamusize? Namusize. Iyo umuzana na mami akirebera. Oya, muzaze mu musore nawe mumurebere mu rugo. Ariko buriya bizarangira abaye iwacu, umutwaye neza burundu, mukurerere akure ku buryo uzajya uvuga ati iribagiwe. Nderera nkandi? Njye narapfuye ku buryo wowe underera utangiye kumfatanya na Cyusa? Niyo migambi murimo? Nagufashe nka mukuru wanjye, ndakubaha, ntabwo ushobora kumbwira ngo wowe underere. Isi mubitiye iki? Oya, nimurwane rwose, reka mbabwire mbeba ese kubera icyo. Wowe ugatinyuka ukambwira ngo None se nderere? kukurerera hari ikibazo kirimo? Chérie, nimba ariyo migambi wowe ufitanye na Cyusa. Iyihe migambi ariko? Wowe niyo ufitanye na Ma. Cyusa. Buriya mvuze nabi kuba nari mubwiye ngo ukazana umwana nkamukurerera, ejo n'ejo bundi ntabwo wamumereza nkamurera? Ubisubiyemo. None se ni ibintu bikomeye koko? Ni ibintu byatari. Ntukajye urwana ariko. Isi, ubu kuko ndakwanga nkanga umwana wawe ku buryo kumva ko njye nakurerera, ntabwo Ahubwo nakurerera. Ntabwo nari nkuzi, kuko ntabwo ushobora gutinyuka kumbwira ngo wowe underere. Wowe ntabwo wanderera, Isi. Ushobora kukurera kuko wapfuye, kuki unyifuriza? None se umuntu arerera Mu gihe uwapfuye? ndiho ntuzanderere, nanjye ntabwo mu gihe uriho icyo se ufite ikibazo Ariko Isi, gifatika. uzi wari uzi n'ikindi? Njye nta muntu n'umwe. Fabiola amaze kukwanduza imico mibi. Mwitongana rero. Fabiola amaze kukwanduza imico mibi. Really? Uratinyutse uramwe. Really? Ngenda kubaha nka murumuna wanjye. Isi. Ntabwo njye nakwishyura ngo. Iribagiye, ngaho rekera. Nta kibazo, ntabwo Mwihorere. nzakurerera. Mwihorere, mwihorere. Ukankubita ngo nuko mvuze ngo nzakurerera? Ku mwana wanjye. Ese ni bangahe wabona barerera undira, niba koko mbivuganye umutima mubi? Oh, rega uracyabikomeje, urifuza ko mpfa ngo nderere? Chérie, ntaho nzajya ko nakuretse ibyabaye hagati yanjye. Mami, reka dusase inzobe turi kumwe nawe. Ndabizi neza ko nakoze amakosa no kugira ngo mbyare na Cyusa, ibyaha byose twese turabizi, twere kwirengagiza. Ariko nanone nimba ikosa ryarabaye hakavamo umwana, ntabwo bivuze ko Nta nubwo uriya Njyewe mwana umwana ari yaba ikosa. ikibazo. Ikosa Umwana ikosa ni wowe washutse Cyusa. Ikosa ni umwana, ikosa ni wowe washutse Cyusa mukajya kuryama. Iribagiza, tuza ariko, tuza muceceke. Ese ntabwo nari nzi kumfata gutyo? Burya uransekera ubu ndyarya. Oh. Nzi nanjye ngo mfite umuvandimwe nkunda cyane, kuba mvuze ngo nakurerera bibaye ikibazo. Umva rata. Uracyabihamya ko wumva Umva wifuza isi, kunderera? Umva rata mwana. Ntacyo nawe. Ntabwo Mami, umva no. Chérie, reka nkubwize ukuri, ntabwo uyu mwana abivuganye umutima mubi. Mureke. Sibyo? Umbabarire rwose, ntumurakarire pe, ngiye kugiza amarangamutima. Nta muntu umwe ushobora kuzandera muri ubu buzima. Umwana ni uwanjye, namutwitse amezi 9, niyo naba ndimo mu Ese ninde wakubeshye ko abakura bose baba bararezwe n'iwabo? Oh, mu gihe ngewe umwana wanjye Iribagiye, afite, watuje mwana. ngomba kumurera. Nimba ariyo birirwa bakorera, mami, ku mwana wanjye nta kintu na kimwe cyamagarika, n'umuntu namwica. Noneho mbibabwiza ukuri, ku mwana wanjye n'umuntu yapfa. Bati ku mwana wanjye n'umuntu namwica. Se murabona biraza kuba byagenda gute iby'iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba? Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uno muntu tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi Inzira y'Umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno muntu twari turi kumwe n'abantu babashije kuba badukurikira. Kandi nimba uri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, urikandeho. Ni byinshi cyane tugiye kuba twagenda tureba bigiye kuba byakurikira hano muri filimi Inzira y'Umusaraba, yuko mumaze kuba mwabona ko Isimbi na Iribagiza iyi filimi irangiye ibyabo bitameze neza. Avuga ati ngiye ku mwana wanjye natwise amezi 9 n'umuntu yapfa, mbanze ntabibabwire. Se murabona amaherezo araza kuba yaba yahe? Kubera ko uyu mwana w'umukobwa Iribagiza yarabwiye Isimbi ati uwo mwana we nzakurerera. Rero Isimbi nicyo kintu kibashije kuba cyamubabaza. Biramubabaza cyane, ahise agira umujinya kuko twamaze kubona ko Isimbi ku mwana we yahindutse undi muntu. Ati: "Wowe Isimbi, ntabwo nari nzi ko unyihishemo, nabonaga unsekera, ariko ntabwo nari nzi ko ari wowe unyihishemo. Wowe ngo undereye nkande?" Murabona noneho ko batangiye kuba batongana kandi bafatanyaga nk'abavandimwe. Uri kumva ko filime yacu Inzira y'Umusaraba igiye kurya yaryoha se? Murabona biraza kuba byagana hehe, wowe ukurikije ibintu uri kugenda ubona hano muri ino filime? Rero icyo usabwa ni ugukanda subscribe, warangiza ugatanga n'ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda uyibonamo, yuko ni byinshi cyane twakomeje kuba twagenda tubona bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filime yacu Inzira y'Umusaraba dukunda turi benshi, aho twamaze kubona ko uriya mwana w'umusore Cyusa yamaze kuba yatera inda uno mukobwa Iribagiza, ariko Cyusa ntabwo ashaka kuba ya noneho Iribagiza ntabwo ashaka kuba yamwihakana, ahubwo we ashaka kuba yamwemera ngo bagahita bakora ubukwe bw'igitaraganya byihuse, indi itarabasha kuba yagaragara, yuko twamaze kubona ko mama Cyusa atangiye kuba yavumbura uyu mwana w'umukobwa Iribagiza ko yaba atwite. Rero ni ibintu bikomeye cyane kuba Cyusa yarabashije kuba yatera inda Iribagiza, akaba agiye kuba yabyara undi mwana wa kabiri kandi batarashakana. Ariko Iribagiza ni igitekerezo atari gushaka kuba yakumva, kubera ko Cyusa yari arimo amubwira ati: "Tugire twihutisha ubukwe, tugende tujye mu murenge vuba, niturangiza duhite tuza dukore ubukwe vuba, duhite tuva mu Rwanda twigire muri Amerika, ubundi uzabyarire mu rugo rwanjye." Ariko Iribagiza ntabwo arimo arabyumvikanaho neza na Cyusa, kubera ko Iribagiza agumye kuba yabwira Cyusa ati: "Njye ntabwo ngomba kuba najya muri Amerika, umenye ko ngo gushaka ibikoresho bivuna, ntabwo ari ugupfa kuba wajya muri Amerika gusa, ngo wowe ufite viza, buri kimwe cyose uragifite, ngo njyewe naba mfite iki?" Rero Cyusa amubwiye ko muri Amerika we afite akazi, bahita bagenda bakajya kuba bakora, Iribagiza akaba ariho abyarira. Kandi twebwe twamaze kubona ko Iribagiza ashaka kubanza kuba yamenya uko umubyeyi we bigomba kuba byagenda, ashaka kuba yasiga Rugema amukuye mu iriya mitungo, kubera ko twamaze kubona ko Rugema yahemukiye ababyeyi ba Iribagiza kugeza kuri uno munota. Rero nibyo Cyusa yari arimo avuga ati: "Twebwe twagenda tukajya muri Amerika," ariko Iribagiza ntago ari kubasha kuba yasiga umubyeyi we hariya, kandi twamaze kubona ko umubyeyi we atarabasha kuba yakibuka n'ikintu na kimwe. Ntago yibuka ko afite umwana bita Iribagiza, nta nubwo yibuka ko afite umusore bita Rurangirwa. Umwana yemera ko afite bamwita Burino, ni umwana umwe wenyine niwe abasha kwemera ko ari uwe, yuko Rugema yamaze kuba yamukorera biriya bintu byo gutuma atibuka, bahita babyarana umwana, Rugema aza ari we wigize umugabo we, babyarana umwana bita Burino, ariwe mwamaze kubona ko babanaga mu cyaro. Uri kumva ko rero filime yacu Inzira y'Umusaraba igiye kuba yaryoha. Rero nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu, uriya mubyeyi mama Iribagiza akazabasha kuba yakira, jya hasi muri comment wandikemo amena, kubera ko twamaze kubona ko dogiteri yamaze kuba yahagera kandi yagiye kuba yashaka umuti wo kuba yavura uyu mubyeyi mama Iribagiza, kubera ko twamaze kuba twabona ko kuri ino nshuro uriya mubyeyi mama Iribagiza yamaze kuba yashimutwa na Kamarade na Emile, bakaba aribo bari kumwitaho kuri ubu ngubu mu gihe bakirimo bamushakira umuti. Urumva ko ari ibintu byiza cyane kuba umubyeyi wa Iribagiza yaba agiye kuba yakanguka, akabasha kuba yakibuka buri kimwe cyose Rugema yamukoreye, akamenya ko Rugema ari umuhemu, ari umugambanyi, ari umugome mubi cyane, agahita amenya ko Rugema ariwe wamwiciye umugabo akamutanya n'abana be. Uri kumva ko rero uriya mugore yahita ajya mu nkiko, ibintu byahita byoroha, kubera ko uriya mugore cyaba aricyo kimenyetso cya mbere, kandi Rugema twabonye ko yamubitse hari ibindi bintu ashaka kuba yazamukoresha mu bijyanye n'iyi mitungo atunze. Urumva ko filime yacu Inzira y'Umusaraba ikomeje kuba yagenda igana ahandi hantu haryoshye cyane dukurikije ibintu turi kugenda tubona. Muse wowe uri kubona biraza kuba byagenda ute, wowe tubashije kuba twagerana hano tukiri kumwe? Ibitekerezo byawe ni ingenzi, kandi nimba hari umuntu ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, abanze arikandeho kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tuba turi kugenda turebera hamwe biba bikomeje kuba byagenda biranga ino filimi yacu, biba bikomeje kugenda binezeza abantu benshi babasha kuba badukurikira umunsi ku munsi. Kandi ntabwo ari ibyo gusa, kubera ko twamaze kuba twabona ko Fabera ndetse na Rugema hari imipango bari gupanga, kubera ko bashaka kuba bashingira uriya mwana wa Nyiranambara, kubera ko twamaze kubona ko Fabiella hari umudiaspora yamaze kuba yakemerera ko agiye kuba yamudiringira akamuha uriya mukobwa. mukobwa wa Nyirantambara mukuru wibera mu cyaro, kandi twamaze kubona ko uriya mukobwa wa Nyirantambara mukuru yamaze kuba yatangira kuba yateretana na Emile kandi barakundana. Uri kumva ko imipango yose Fabiola ari gupanga ndetse na Rukema, ibyo isosi yabo igiye kuba yagwamo inshishi, kubera ko ntago baramubaza. Fabiola we akomeje kuba yakishingikiriza ry'amafaranga yo mu diaspora, avuga ati uriya mukobwa azabasha kuba yamwemera, ngo ntawanga amafaranga. Rero na Rukema yabashije kuba yamushyigikira, aravuga ati ntawanga umukwe w'umukire. Ari kumva ko rero filimi yacu z'umusaraba igiye kuba yaryoha, kuba Fabiola ndetse na Rukema imipango barimo bapanga itaraza kuba yacamo, kubera ko bashaka kuba bashyingira umuntu kandi batigeze banabimuganirizaho. Fabiola rero we yakomeje kuba yakishingikiriza ngo kubera ko afite amafaranga, ngo agomba kuba yahita amwemera vuba vuba, kandi twebwe twamaze kubona ko uriya mukobwa atari cyo agenderaho, atagendera ku mafaranga, ahubwo agendera ku rukundo abona bamugaragariza, yuko twamaze kubona ko we na Emile badateze no kuba batandukana, yuko ni abantu babayeho mu buryo bwishimye, nta kintu kirimo kirabatandukanya. Ariko twamaze kubona ko Isimbi yari arimo abagira inama, agira inama Fabiola na Rukema ati mugomba kuba mwakitonda, murabona ibyambayeho byatumye mbasha kuba nabyara uno mwana, rero ngo mwishaka no kuba mwashuka undi mwana kugira ngo abashe kuba yakurikira amafaranga. Rero Fabiola yahise amubwira ati wowe warahombye, wowe washatse wagiye kumanika ku kaguru kawe kugira ngo ubyare uwo mwana natarakubwiye, ngo ntabwo ari ibintu byiza cyane, ngo nawe wari ukurikiye umudiaspora, yuko twamaze kubona ko Cyusa ari umudiaspora kandi yari avuye muri Amerika, afite ngo akazi asanzwe akorayo. Rero ni ibintu byabashije kuba byatungura abantu benshi, ku buryo uno mukobwa Fabiola yatangiye kuba yakangamo n'umwana w'umukobwa Isimbi, kugeza n'ubwo yanga uriya mwana Isimbi yabyaye, avuga ati iki cyana njyewe ngo nkibonye mbona gisa nka Cyusa, kandi ngo Cyusa ibintu yankoreye ntabwo ari byiza. Kandi twamaze kubona ko Fabiola ashaka kuba yakicisha uriya mwana wa Isimbi. Urumva filimi yacu y'umusaraba iraza kuba yagana hehe? Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikandeho. Nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi y'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane turakomeza tugenda turebera hamwe akantu kamwe ku kandi. Kandi twamaze kuba twakibonera ko Kamarade na Emile batangiye kuba bapanga imipango myiza yo kuba bajya guhiga wa mwana w'uriya mugore mama Iribagiza, kubera ko babashije kuba bamushimuta bakamuzana hariya mu rugo iwabo, ariko umwana we ntabwo bigeze bamushimuta. Rero uri kumva ko ari ibintu bikomeye cyane kuba batazi ahantu ari, kandi twari twaramaze kubona ko Rugema yari yarasizeho abazamu hariya mu cyaro, yari yarasizeho ba bagabo babiri b'abicanyi. Murabibuka, abantu mumaze iminsi mureba filimi yacu nza y'umusaraba, aho yari yaravuze ati mugomba kuba mwarinda uriya mugore ndetse n'umwana wanjye, ubundi tukabasha kujya gukomezanya kugira ngo Kamarade na Emile batazabasha kuba bakandagira hariya mwa kiriya cyaro. Ariko mwamaze kuba mwabibona neza ko Kamarade na Emile babashije kuba bamanuka mu cyaro, bakabasha kuba bashimuta uriya mugore mama Iribagiza, ariko ikintu cyabaciyeho ni uko bibagiye ko afite umwana, kandi uwo mwana bavugaga ko ashobora kuba yajyanwe na bamwe mu bazamu ba Rugema yari yarasizeho, yuko Rugema yari yarasize abicanyi hariya mu cyaro, ati nihagira umwana w'umukobwa bita Iribagiza uzaza hano cyangwa umugabo bita Kamarade na Emile, ngo abo bantu ngo uzabashe kuba mwahita mubahitana. Uri kumva ko rero ari ibintu bikomeye cyane kuba Kamarade na Emile baragiye kuba bashimuta mama Iribagiza, none bakaba bamaze kuba babura uburyo bakongera bakajya kuba bashaka umwana we wari wagiye ku ishuri. Urumva ko ari ibintu bikomeye cyane bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu. Rero ni byinshi cyane dukomeje kugenda turebera hamwe. Nimba tubashije kuba twajyana kuri uno munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, rikareho. Nurangiza ujya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe wifuza ko biraza kuba byaza muri filimi yacu nza y'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite, ushyiremo ama emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana. Nimba hari n'umukinnyi wifuza ko yagaruka hano muri ino filimi yacu nza y'umusaraba, ubashe kuba wajya aho hasi muri comment, ku bantu baba bakumbuye Rurangirwa cyangwa abandi bakinnyi bagiye batandukanye, kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza.